kubona inzoka y'ubururu. Nanone nayo bisobanura ko kwari guhanga udusha, guhanga udusha no kongera gutangira ubuzima bushya. Kimwe na cya kindi kubona inzoka yiyuburura iva mu gihe mu ruhu rushaje ijya mu rushaje, biravuga ko hari ibintu bigiye guhinduka ku buzima bwawe. Wa muntu wafataga nk'icyitegererezo, wa muntu wafataga nk'inshuti yawe ikomeye, yatangiye kugira gute? Yatangiye kukwihinduka. Ese yakwihindutse? Isaha n'isaha yanagukomeretsa, yagukorera ikintu kibi. Bivuze iki rero? Bivuze ko Imana irimira kwereka ko wowe iyo nshuti yawe igiye kukwihinduka. Akandi kantu nanone navuga ahangaha, iyo wowe uri umukobwa cyangwa ukabona imbwa ikwiruka irimo irakwirukanka inyuma ikakuruma mu mbwana hano munsi y'intege, biba bivuga ko uwo ni umwuka w'ubusambanyi uba uri ku buzima bwawe. Aho rero biravuga ko uri gukererwa mu nzira bitewe n'amarangamutima yawe. Tubahaye ikaze nanone mwese mudahwema kudukurikira umunsi ku wundi. Reka tubashimire mwese mudahwema kutwereka ko mukunda ibiganiro byacu. Uyu munsi rero nk'ibisanzwe tugarutse mu kiganiro cyiza, nanone tugarutse muri ya gahunda yo gusobanura inzozi, gufasha abantu bamwe na bamwe badukurikira kandi bagenda babyifuza. Uyu munsi rero turibuze kuba gusubiza umukunzi wacu watwandikiye muri message yaratwandikiye, yifuza ko tuzamusubiza, turahimuheraho tumusubiza. Yaratwandikiye aratubwira ati, njyewe narose imbwa twari inshuti inyihindutse. Aratubwira ati, muzansobanurire bishaka kuvuga iki. Mbere na mbere rero tutagiye kure, turaje tugusobanurire. Icya kabiri, tugiye kubabwira inzozi urota zirekeye ku nzoka. Hari umuntu utekereza ko inzoka niba uyirose ukayibona mu nzozi ukumva ko warose ikintu kibi, wayirota mbese bitewe na ya myumvire y'abantu, uko abantu bagenda bavuga, yakumva ko yarose inzoka akumva ko byacitse. Kandi ntabwo ariko biri, ahubwo ibintu byose, inzozi zose biterwa n'uburyo wowe wazirose. Ndaguha urugero, byagutungura cyane urose inka zinanutse ziri kurya inka zibyibushye, za nzozi Farawo yarose muri Egiputa ubwo zarotowe na Yosefu. Byakugora kubyumvisha. Bivuga ko rero inzozi zose zigira ubusobanuro bubi cyangwa bwiza bitewe n'uko n'igisobanuro cyazo. Ubwo rero uyu munsi tugiye gusubiza uwatwandikiye, twongere nanone turebe ku nzozi zigendeye ku nzoka. Turagusaba rero kubana natwe kandi ntucikwe n'iki kiganiro. Reka tumanze dusenge. Turagushimye Data twese uri mu ijuru, tugushimye neza n'ubuntu bwawe, tugushimiye kubw'urukundo rwawe rwinshi udahwema kutugaragariza. Tugushimiye uburyo utwitaho ku manywa na nijoro. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, tutagufite ntacyo twaba dufite, tukuvuyeho nta wundi twaganaho, kuko ni wowe mizero yacu, ni wowe buhungiro bwacu. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, Mana igira neza murengezi w'ubugingo. Tugeze muri aka kanya tugiye kuvuga ku byanditswe byera nanone no gusobanura ku nzozi. Turakwinginze kugira ngo ubane natwe muri iki kiganiro. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, dusengeye buri muntu uwo ari we wese uzareba iki kiganiro. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, uzamuha umugisha. Uwiteka Mana ikomeye, Mana igira neza, bana natwe, ubane n'abadukurikiye, abo bose bagutegererejeho ibyiringiro, abo bose bifuza ko ikiganza cyawe gikiza kirenganura kibagereho, ubikore kuko uri Imana mu bumana bwawe. Uwiteka Mana ikomeye, Mana igira neza, dufashe bana natwe, fasha buri wese udukurikiye, umuhe umugisha.
kandi nanjye ugiye gutambutsa ikiganiro ubane nanjye mpaka kugeza ikiganiro kirangiye. Ishimwe, icyubahiro, ikuzo ni by'Uwiteka Imana isumba byose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Yes, Imana ihabwe icyubahiro, wowe mwene data dukurikiye, Imana iguhe umugisha. Wowe wakoze subscribe, Imana iguhe umugisha. Nawe udahwema gukora like ukubonye video zacu, Imana iguhe umugisha. Nibyo igiciro cyinshi kugira umuryango hamwe, nibyo igiciro cyinshi kuba warafashe umwanya ugakora subscribe, nibyo igikundiro, Imana iguhe umugisha. Nawe kandi utarakora subscribe, niba ko kubona ibiganiro tubagezaho hari icyo bigufasha, wibuke gukora subscribe, ukore like, ukore share kugira ngo ibiganiro byacu nanone bigire ku bantu benshi. Kandi uko mukora like, uko mukora share, uko mukora subscribe, niko natwe tugenda twaguka kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi batandukanye. Imana ibahe umugisha rero. Yes, tugiye gutangira ku muntu, ku bantu batwandikiye batubajije ngo tuzabasobanurire. Uwa mbere yaratwandikiye ni ku kiganiro twari twakoze tuvuga kumbwa. Yes, aratwandikira aratubwira ati muzansobanurire ese kurota wari ufite imbwa, noneho yambwa ikakwihinduka bisobanura iki? Dore uko yabyanditse ni kuri video twari twakoze. Nawe ukeneye kuyumva wayisanga muri description y'iyi video. Ni video nanone twasobanuye ibyerekeye kumbwa. Yatwandikiye agira ati muzansobanurire kurota uganira n'imbwa nyuma ikakwihinduka ikakuruma kugahera kugahera munsobanurire. So ijambo ririmo harikomeye ni uku kwihinduka. Ubundi mu mico y'abazungu na hano muri Afrika ku miryango imwe n'imwe ku bemera imbwa ko ifatwa nk'inshuti nziza. Buri imbwa uzagenzura urebe kuba yemera cyangwa se kuba ifite bo babyumva kurushaho. Imbwa ibizisebuja iramukunda imwitaho ku buryo iba ariwe muntu ifata nk'inshuti ya mbere y'ingirakamaro. Akenshi mu bazungu uburyo imbwa bazifata usanga imbwa nka sebuja yapfuye igira amarangamutima arenze no gusumba y'umuntu ibabaye kuko yabuze umuntu w'ingirakamaro. Bivuze ko rero niba wabonye uri gukina n'imbwa birakugaragariza ko mu buzima bwawe hari inshuti wari ufite, ariko iyo nshuti ikaba yagize gute, iyo nshuti ikaba yakwihindutse. Bivuge ko rero bivuze ko inshuti wari ufite mu buzima, inshuti umuntu wafataga nk'inshuti yawe yakwihindutse mu buzima bwawe busanzwe. Ni ukuvuga bigaragara ko inshuti yawe yakwihindutse. Aha rero Imana birimo kukwereka ko wa muntu wafataga nk'icyitegererezo, wa muntu wafataga nk'inshuti yawe ikomeye yatangiye kugira gute, yatangiye kukwihinduka. Ese yakwihindutse isaha n'isaha yanagukomeretsa yagukorera ikintu kibi. Bivuze iki rero? Bivuze ko Imana irimira kwereka ko wowe iyo nshuti yawe igiye kukwihinduka. Akandi kantu nanone navuga ahangaha, iyo wowe uri umukobwa cyangwa ukabona imbwa ikwiruka irimo irakwirukanka inyuma ikakuruma mu mbwana hano munsi y'intege, biba bivuga ko uwo ni umwuka w'ubusambanyi uba uri ku buzima bwawe. Icyo rero nkugira inama ndakubwira nti icya mbere ni ugusenga Imana, ubundi Imana niyo rurangiza rwa burundu, niyo ikora byose, niyo ibikemura byose. Yes, ubwo ndatekereza ko waba usubijwe. Biravuga ko ni inshuti yawe wamufataga nk'inshuti, mwari inshuti, muganira, umubitsa amabanga, ariko agiye kukwihinduka. Biragusaba rero nta kindi ni ugusenga. Icya kabiri,
uwa kabiri nawe yaratwandikiye aratubwira ati muzansobanurire ati narose narataze voka noneho njya hahandi nazitaze ndabyumva wenda hari abatumva ikinyarwanda ngiye gukoresha gutara voka ni ukuntu ziriya voka tujya reka nsobanure wenda nk'abantu baba batazi icyo gutara icyo bisobanura ni ukuntu ufata voka mbisi ukazishyira ahantu hashushe kugira ngo zize gushya icyo nicyo bita gutara yes noneho rero we yabonye voka yataze zahiye ajya hahandi yazitariye akuramo voka eshatu arazirya yumva voka ngo ziraryoshye aratwandikira atubwira ati se byaba bisobanura iki reka rero nawe tumusubize bivuze ko gutara voka nyuma ukaza gusanga zahiye nta na voka n'imwe yangiritsemo imana iri kuguha mesaje ko umushinga igikorwa runaka wateguye kizagenda neza ni igihe kiba kigeze ni kwa kundi uteguye umushinga urawunogeje icyo gihe imana iba iri kukwereka ko umushinga wateguye uzagenda neza aba ari igihe rero cyo kugira ngo utangire wa mushinga wawe ukomeze ukore ko uzatanga iki uzatanga umusaruro yes ariko noneho reka tugire ikindi twongeraho uramutse wowe uzi rose warazitaze ni umushinga wajya kureba hahandi wazitaze ugasanga harimo izabuze cyangwa ugasanga zose zarapfuye biba bikubwira ko wa mushinga wawe nta kintu na kimwe kizavamo aho rero ni hahandi nkubwira nti icya mbere wowe ni ugusenga kuko rega burya imana iganiza abantu bayo akenshi biciye mu nzozi hari abantu bavuga ati njyewe imana ntisura imana ntinganiriza ariko ndagira ngo nkubwire ko imana ikuganiza buri munsi imana ikuganiza buri joro uko ugenda uko utekereje imana iba iri kumwe nawe gusa iyo turyamye dusinziriye umubiri uri wiki imana umuntu w'imbere ntabwo aba asinziye aho rero niho imana ikora cyane kugira ngo izikuganirize mu nzozi ahubwo ikibazo ni uko wowe inzozi warose bucya mu gitondo utakizibuka mu kiganiro cy'ubutaha nzabasobanurira nzababwira ikintu ushobora gukora kugira ngo utaza kwibagirwa inzozi warose kuko burya inzozi uba warose ziba zirimo ubutumwa bukomeye utagomba kwirengagiza yes reka rero twongere turebe ikindi kibazo undi muntu nawe yaratwandikiye aratubwira ati muzansobanurire njyewe narose ngiye kugura aha wenyine ni umuntu ni umuturage ngo yarose ashaka kujya kugura ni umuntu nyine bikundira umusuru ndatekereza mwese muwuzi umusuru ni ya nzoga benga mu masaka ubushera yes noneho ngo agiye kugura ubushera ageze aho yagombaga kubugurira yes asanga babushyize mu kajerekani ariko yaterura akajerekani agasanga akajerekani karimo amata we yatekereje kugura ubushera noneho yagera aho ubushera buri aho yakagombye kubona yaterura akajerekani aho gusangamo umusuru agasangamo amata none arambwira ati ikibazo cyaje kubaho ni uko yatashe nta musuru atwaye na ya mata oredi atayatwaye ibi rero bivuze iki aho ikintu bishaka kuvuga imana iraguha mesaje kuraho amarangamutima yawe ni kwa kundi uba wifuza ikintu ariko imana yo ifite ikirenze cyo ishaka kuguha ndaguha urugero wowe ari wowe yee hari umugani baca mu kinyarwanda bavuga ko icyo umutima ukunze amata aguranwa itabi ariko siko bimeze mu mwuka amata asobanurwa n'ikintu cyiza amata
urabona yumweru Holy Spirit ni ikintu cyiza mu mwuka niho rero ni hari imana ibiri gushaka kukwereka ko imana yaguteguriye ibyiza ariko ntushaka gufata ibyiza imana ishaka kuguha aho kubushaka gukoresha amaranga mutima ngo wihitiremo kandi ibyo uri kwihitiramo biri buze kukwangiza iki ubuzima urugero ntanga urugero rufatika reka dufate urugero ko ku bakobwa cyangwa umusore ushaka gushaka ushobora kubona umukobwa cyangwa umuhungu ukamukunda bigendeye ku maranga mutima yawe ariko imana yo yabireba ikabona ko umuntu mutazabana yo ikakuzanira undi noneho wowe ntubashe kubona wa muntu kubwa amaranga mutima yawe nta nica imana yabivuzeho wowe ugakoresha amaranga mutima yawe ukumva ko uri bubane na wa wundi ushaka bitewe n'amaranga mutima yawe aho rero biravuga ko uri gukererwa mu nzira bitewe n'amaranga mutima yawe kuko burya ngo kurushako cyane cyane harushako na rumwe imana idashiramo imbaraga igihe babantu ibona ko hari icyo bazakora cyane cyane kubigendeye n'umurimo wayo gufasha kugira neza n'ibindi byinshi bitandukanye bivuze ko rero aho ngaho wowe uburimo kugira ute uba ushaka kugira aha tubivuge neza bavuga neza ngo urimo urashaka kwikira inzira bitajyanye no gushaka kw'imana aho rero aba arahawe kumenya icyo imana ima irimo irakubwira reka rero nanone twatake tugere ku ngingo y'umunsi ingingo y'umunsi kwari ukuvuga nuko twamanje twasobanurira abantu bagiye batwandikira uyu munsi rero tugiye kwibanda ku busobanuro bw'inzozi ariko nanone inzoka yes hari umuntu rero watwandikiye nawe watubajije atari ko buri inzoka isobanura iki niyo mpamvu twafashe umwanya turasenga nanone dukora n'ubundi bushakashatsi bwigiye burenze kugira ngo tumenye ese koko n'iki Imana ivuga ku nzoka go in the Bible twaje tugenda turiba muri bibiliya impande zose ubwo abisirayeli bari bacumuye Imana yabwiye Mose ngo nagenda bazi inzoka ayimaniki inzoka mu muringa ayimaniki uyirebaho wese arakira iyo ni inzoka ni ukuvuga aho inzoka yabaye umuti ni ukuvuga ngo inzoka ushobora kuyibona mu nzozi urwaye ikaba ari ukugira gute ari ukugukiza yes birumvikana ni urugero rufatika rwo muri bibiliya aho imana yabwiye Mose ngo namanike nabaze inzoka mu muringa neno ayimanike uyirebaho wese arakira bivuga iki rero bivuze ko inzoka nanone ishobora guhinduka uburwayi bitewe n'uburyo wayibonyemo nanone ishobora guhinduka umuti ndaguha urugero niba urwaye wowe uri ku gitanda nk'uko Imana yakoresheje inzoka ikiza Abisirayeli nawe yabikoresha Imana ikiza mu buryo bwayo butandukanye bivuze ko wowe ku ruhande rwawe icyo wita ikizira kundi muntu ntabwo ari ikizira mu maso y'Imana ndaguha urugero utanyumva nabi ntabwo mvuze ngo ujye gusambana ngo uriya nawe najya gusambana ubyumve ngo nibyumvuze oya ahuko niba urwaye Imana ije kugukiza ntabwo izakoresha uburyo bumwe hari uwo izakiza ikoresheje amazi ubone marayika araje cyangwa undi muntu aze mu nzozi ubona aguhereje igikombe cy'amazi urarwaye uri ku gitanda cya gikombe cy'amazi ntukinywa ubundi ukire hari uzaba arwaye abona umuntu wambaye imyenda y'umweru araje amutera urushinge arakize ariko nanone inzoka nayo ishobora gukoreshwa nk'ikimenyetso kigaragaza ko Imana yagukijije uburwayi nk'uko yakijije Abisirayeli icyo ni icya mbere ni ukuvuga ngo inzoka ishobora kuba umuti yes reka turebe icya kabiri ni ukuvuga hari uburyo ushoboramo ishobora nanone kuba ikimenyetso cy'uko wacitse intege ishobora kuba ikimenyetso cy'uko wacitse intege bivuga iki rero
Iyo urose inzoka ikuruma bigaragaza ko ugiye guhura n'akaga mu buzima bwawe. Gucika intege bishobora kuba mu ntekerezo cyangwa ku mubiri. Ni ukuvuga kwa kundi wumva uri wiki wacitse intege ku mubiri, ukumva nta kintu ushaka gukora, nanone mo indani ukumva muri wowe ntabwo muri wowe mo indani umeze neza. Kubona rero inzoka yirambuye, kwa kundi inzoka iba yirambuye igurutse, mbese ni nka twavuga imeze nk'umugozi, bivuga ko hari umuntu utajyaga wizera, ariko uko iminsi izashyira ukabona ko ntacyo atwaye. Bivuze iki? Ni cya gihe uzabona inzoka irambuye ukabona iragororotse, babyita ngo ni ukubimeze nk'umugozi, kuko buri umugozi umeze nk'aho ugiye guhambira igororotse. Biba bivuga ko hari umuntu mu buzima bwawe utajya guha icyizere, ariko Imana iri kukubwira iti wa muntu ushobora kugira gute, ushobora kumwizera uko iminsi izajya igenda ihinduka, izajya igenda ishyira, azagenda akubera umuntu mwiza. Yes, ikindi nanone twavuga ku nzoka igaragaza ni ikimenyetso cyo kubura umutekano kuri wowe cyangwa se muri wowe. Ni ikimenyetso, ushobora kuyirota ari ikimenyetso kikwereka ko nta mutekano ufite. Kurota utondagirwa n'inzoka ku mubiri, ndavuga nyine ku mubiri wawe, byerekana ko nta cyizere wifitiye. Ni ukuvuga ngo rero, iyo ni ukuvuga ngo nta mutekano ufite muri wowe mindani, nta nubwo wanakwigirira icyizere, kuko wumva ko ibyo uri buze gukora byose ntacyo biri buze kugeraho. Ni ukuvuga nuyibona uzamenye ko nanone muri ubu buryo ibikwereka ko ushobora kuba nta mutekano wowe ufitemo muri wowe indani. Ikindi twavuga, inzoka igaragaza ibyifuzo. Hari uburyo ushobora kuyibona mu nzozi, ariko igaragaza ibyifuzo ufite wowe ubwawe. So ni ukuvuga ngo ni ibyifuzo. Niba rero ubonye inzoka mu nzozi ikurumye, tubyumvikane neza, unyumve neza, ukabona inzoka mu nzozi irakurumye, ariko wajya kubona ukabona nubwo ikurumye nta kintu ubaye, ntiguteye ubumara, urakomeje mu buzima bwawe, burakomeje. Aho irimo iraguha ikimenyetso, irimo iraguhwitura, byuka ukore. Irimo irakubwira ko igihe kigeze kugira ngo ibyifuzo byawe bibe impamo. Aha utandukanye no kukuruma ukabona yaguteye ubumara, aho ni uburwayi. Ariko nikuruma ukabona nta burwayi guteye, ntaki mu nzozi, aha irimo irakubwira ko ugomba guhaguruka, igihe kigeze kugira ngo uhaguruke ukore, ubundi inzozi zawe zibe impamo. Ikindi izagaragaza ni ubumenyi n'ubuhanga. Buriya ni ukuvuga inzozi, nurota inzoka hari uburyo uzarotamo inzoka, ariko bigaragaza ko ari ubumenyi n'ubuhanga cyangwa se ari ubwenge, kuko buriya inzoka nanone ifatwa kinyamaswa y'inyabwenge. Bibiliya ibivuga neza, iravuga ngo mugire ubwenge nk'ubw'inzoka. Bivuze ko hari uburyo uzayibona, bikaba bigaragaza ko ari ubuhanga, ari ubumenyi. Mu mico rero itandukanye, nko muri Amerika cyangwa se muri Aziya, inzoka isanzwe ishushanya ubwenge. Kuyirota rero byerekana ko hari ubundi bwenge wifuza kugira, cyangwa hakaba hari igisubizo runaka urimo kugerageza gushaka. Bivuze ko rero
urugero ushobora kuyirota, reka mbiguhe muri ubu buryo. Ushobora kubona mu nzozi ukabona inzoka, mu buryo ubonye ya nzoka ukumva harimo nk'amagambo irimo iravuga, cyangwa se ukabona wayibona muri ayo magambo, uburyo wenda ushobora kuyibona hari iki kintu urimo urakora, cya kintu n'uko ukumva hari iki jambo, hari ukuntu ubona mu nzozi ukabona inzoka. Nuyibona nanone ishobora kuba ishushanya ubwenge n'ubuhanga, bivuze ko rero hari ubwo uzayibona ari cyo kintu igaragaza. Ikindi tugiye gusorezaho rero ni uburyo uzabona inzoka igaragaza umwuka w'ubusambanyi. Akenshi hari uburyo uzabonamo inzoka mu nzozi bikaba bigaragaza umwuka w'ubusambanyi. Kurota inzoka bishobora nanone kuba ikimenyetso gikomeye ko wifuza imibonano mpuzabitsina, ariko ushobora kwikururira ibibazo bigendeye nanone ku mibonano mpuzabitsina, kabone n'ubwo wowe waba utabizi cyangwa se utabyibuka. Ni ukuvuga rero mu nzozi hari uburyo uzayirota, wowe unkurikiye uhita umenya uti iki kintu barakivuze, uyu ni umwuka w'ubusambanyi uri ku buzima bwanjye. Ikindi twavuga ni impinduka, nanone inzoka igaragaza impinduka. Aha ni nk'aho twabivuga impinduka gute? Inzoka iyo hari igihe kigera igakora icyo bita kwiyuburura, ni ukuvuga ikava mu ruhu rushaje igasubiramo ikajya mu ruhu rusha, ikava mu rushaje ikajya mu rusha. Nubona rero inzoka irimo yiyuburura yikuraho uruhu hazaho urundi, icyo gihe ni mesaje Imana iri kuguha ko ku buzima bwawe hari ibintu bigiye guhinduka. Hari isura wari ufite, hari ubuzima wari ubayemo, wenda wari ubayeho mu buzima bukennye, wari ubayeho nabi, hari ibintu byari byaragufashe nka karande. Mesaje rero Imana irimo irakubwira ko bigiye guhinduka, ugiye kwinjira mu bundi buzima bushasha butandukanye n'ubwo wari ubayemo. Bivuga iki rero? Inzoka y'ubururu isobanura, nubona inzoka y'ubururu bizaba bisobanura ko ari uguhanga udusha no kongera kuvuka bundi busha. Kubona inzoka y'ubururu nanone nayo bisobanura ko ari uguhanga udusha, guhanga udusha no kongera gutangira ubuzima bushya. Kimwe na cya kindi kubona inzoka yiyuburura iva mu ruhu rushaje ijya mu rushaje, biravuga ko hari ibintu bigiye guhinduka ku buzima bwawe. Hari ikindi rero igaragaza ni ubwoba, kuko akenshi abantu benshi babona inzoka barayitinya, ukumva agize ubwoba, yaterererere byakomeye. Nanone igaragaza ubwoba. Bivuga iki rero? Bivuze ko nurota inzoka ushobora nanone kuba urimo utinya ikintu runaka mu buzima ubwo aribwo bwose urimo, cyangwa se mu buzima unyuramo. Icya mbere, umukoresha wawe, abo mukorana, ukabona ya nzoka ikugaragariza ko kuko muri wowe ufite ubwoba, kandi kuko ugomba kubatinya, kuko n'ubundi inzoka ku rundi ruhande abantu barayitinya. Ubonye inzoka wumva ibintu nyine bikuvuyeho. Aha rero naho biba biri kugaragariza ko ugomba kugira gute kufite ubwoba. Inzozi rero ziba zigukangurira guhangana n'ibyo bibazo, bivuga ko ugomba guhangana n'ibyo bibazo no kubitsinda mu buryo ubwo aribwo bwose. Hari ukuntu rero uba wowe wifitemo ubwoba, utinya n'ibyo. Noneho inzoka zifite imitwe ibiri zerekana ko wowe hari inzira uri mu mayira abiri.
ariko ya mabiri abiri urimo uzabona igisubizo ukanyura mu nzira ya nyayo. Kubona inzoka zifite imitwe ibiri zerekana ko urimo gukurwa mu byerekezo bibiri, ariko iherezo uzanyura mu cyerekezo cya nyacyo. Ubwo rero abarahawe nta kindi busabwa n'ugusenga nyine kugira ngo ukurwe muri bya byerekezo bibiri ujye mu cyerekezo cya nyacyo cy'ukuri. Nahawe abarahawe kugira ngo ufate umwanya usenge wingingi Imana, byanjye bikunde Imana igufashe mu buryo ubwari bwo bwose. Yes, ikindi twavuga ni ukurota inzoka imwe inshuro nyinshi. Abantu rero mukorana cyangwa se mugendana hari ibyo abakuzanira ku buzima bwawe. Ni ukuvuga rero yirose inzoka inshuro nyinshi ni ba bantu muhorana, ni ukuvuga ngo Imana ibishaka kukwereka ko abo bantu muhorana hari ibintu bitari byiza bakuzanira ku buzima bwawe, biba bishaka kugira ngo ufate umwanya ubirinde ubagendere kure. Aha, kurota rero inzoka y'umutuku bigaragaza ko imbaraga mbi, bigaragaza imbaraga mbi cyane ndetse n'akaga gashobora kukubaho. Inzoka y'umutuku igaragaza ikintu kibi bitandukanye na ya nzoka y'ubururu. Inzoka y'umutuku na akaga ni ibintu bibi bishobora kuza ku buzima bwawe. Bivuze iki rero? Inzoka nanone ishobora kugaragaza uburozi, kuko twabivuze ushobora kurota inzoka yakurumye ukabona yaguteye ubumara. Nanone inzoka ishobora kugaragaza ubumara, bivuga ko rero inzoka mu buzima busanzwe isobanura ibintu byiza igasobanura n'ibintu bibi, ahubwo wowe biterwa n'uburyo wayibonyemo. Abaraha kumenya ngo ese nayibonye mu buryo bumeze gute, ese nayibonye gute, ese nayibonye aha, wowe uko uba wayibonye. Twavuze byinshi rero, reka tubashimire mwese mudahwema kudukurikira, reka tubashimire mwese mudahwema kutwereka ko mukunda ibiganiro byacu. Imana isumba byose ijye ibakomeza kandi bane namwe. Njye wabagezaga iki kiganiro nitwa Mihito Marcel, naho ubutaha mu kiganiro cy'ubutaha, ubundi Imana ikomeze ibahe umugisha, kandi tubashimira rwose inkunga mudahwema kuduha. Niba utarakora subscribe, manukamo hasi ukore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bihita bikugeraho. Shalom shalom, amahoro y'Imana abane nawe naho ubutaha mu kiganiro cy'ubutaha.